uyu munsi n'abantu benshi bari gushakisha ukuntu bashobora gukorera amafaranga, ukora surveys cyangwa se ukora ibintu bitandukanye kuri internet kugira ngo ukorere amafaranga. Gusa ibyo bintu birarusha, abantu benshi barabikora kandi abizi ko bitanga amafaranga. Yego natwe tubereka ukuntu ubikora, gusa uyu munsi iyi video iraba ari unique. Ni ukuvuga ngo ino video igiye kukwereka ukuntu ushobora gukorera amafaranga menshi urikinga just video. Ntabwo nkubwiye ko ushobora kurikinga ino video kugira ngo ubone amafaranga, gusa ndakwereka abantu batanga amafaranga kugira ngo urikinge video yabo gusa. Ibyo bintu biroroshe cyane. Ndabizi ko ureba video nyinshi kuri YouTube ukarikinga video, ariko se ni amafaranga ngahe baguha? Ariko uyu munsi ngiye kukwereka ukuntu ushobora gukorera amafaranga urikinga video cyangwa se ureba video. Ibyo byose turabigarukaho, so reka ntagutindira dutangire niyo method. Ibyo bintu birabyoroshe, just umurikire intambwe ku yindi, no skipping iyi video kugira ngo ubone amafaranga menshi arushaho, kubera ko iyo uskipinze video, iyo utarutse intambwe n'imwe utaruka n'intambwe imwe yo kubura amafaranga. Ni ukuvuga ngo please nutaruka iyi video cyangwa se skipping, just reba intambwe ku yindi, gendana nanje ibyo ndakubwira, nibwo iyo message urayikora. Nshobora kukubwira ko numara kureba ino video urakorera ibihumbi bigera kuri 50 ku munsi. So ubona ko ibi bintu byoroshye cyane, just urikinze video. So niba ushaka kubikorera, genda nanje intambwe ku yindi, tagutindiye reka dutangire. Nkuko uri kubona hano urishurwa amadolari 6. Nkuko uri kubona na hano naho urishurwa amadolari 4, hano na 3. Uri kubona ko hano ni amafaranga menshi cyane ushobora gukorera. So nkuko nabikubwiye, ino ni video igiye kukwereka ukuntu ushobora gukorera amafaranga nkaya kuri internet. So tudatinze ngiye kukwereka ukuntu ushobora kubikora kugira ngo nawe utangire ukorere amafaranga. So mbere yuko dutangira, ndashaka kukubwira ko ukwiye gukora subscribe na like kugira ngo uje ubona video bazenera buri cyumweru. Mbashiriraho video ikwereka ukuntu ushobora gukorera amafaranga. So niba ushaka gukorera amafaranga, niba uri mu bamwe bashaka gukorera amafaranga, niba uri mu bamwe batekereza ko byoroshye cyane kunkurikira, byoroshye cyane kunyumva ibyo mvuga, please kora subscribe kugira ngo tugumane 5 kuri 5. Noneho reka mbereke website irakwishura. So ndashaka ko ugenda kuri rapidworkers.com. ino website ikwishura just nkuko nabikubwiye, ikwishura urikinze video, urebye video, usharinze video, mbega ibyerekeye video, mbese n'ibindi byinshi cyane ushobora gukorera hano. Cyangwa se nawe niba ushaka ko umuntu alikinga video yawe, na hano ushobora kubikora. Gusa uyu munsi ngiye kukwereka ukuntu ushobora kwishurwa urikinze video, urebye video n'ibintu byinshi cyane. So nkuko uri kubibona, numara kuhagera hano link ndashyira hasi muri description cyangwa se hejuru aho urayireba hose, cyangwa se muri comment. Gusa ndashyira hejuru muri comment, naho urayireba hasi ya video. So nujya muri comment iraba iri hejuru, ndayishyiraho, ndagerageza nyishireho. So please nkuko uri kubibona hano niho barakugeza. Numara kuandika rapidworkers.com, hano niho barakuzana. Nkuko uri kubibona hano ni website ndi kubabwira. So nkuko uri kubibona hano ni ibintu byinshi cyane ushobora gukora. So urarindira iki? So nkuko uri kubibona hano ni ibintu byinshi. So ngereka mwereke hano nkuko uri kubibona hano hano YouTube vote for this video. Katubwenda ushobora kuvotinga video kuri YouTube ukabona amafaranga, ushobora kurikinga video ukabona amafaranga, ni ibintu byinshi cyane. Niba ufite account kuri Instagram, ushobora kugenda hari abantu bamwe bashobora kukubwira following kuri Instagram, ngwereza ya genda kuri Facebook page yanje unfollowing, ngwereza ya. Nkuko uri kubibona Facebook, Instagram, ibyo byose birakora. Ntabwo ari YouTube gusa uyu munsi ngiye gufocusinga kuri YouTube kuko hari ibintu byinshi ushobora gukorera kuri YouTube. So nkuko uri kubibona hano ibi nibyo ngiye kukwereka uyu munsi. So wewe icyo urakora, klika kuri sign up. Hano nkuko uri kubibona new member sign up, uko habona nukirikaho ako kanya, reka nkwereke, nukirikaho ako kanya barakuzana hano. Nukuvuga ngo hano urashiramo izina ryawe, hano naho ushiramo email, hano naho ushiramo password, hano naho ushiramo igihugu Rwanda cyangwa se u Rwanda. Nkuko uri kubibona reka scrolling,
uri kubona ko ruri hano, u Rwanda ruriho, ni ukuvuga ngo ushobora gukorera amafaranga uvuye mu Rwanda. Ikitumye mvuga u Rwanda nuko abantu benshi bankurikira bava mu Rwanda, nico gituma focusinga ku Rwanda cyane. Gusa niba uva mu mahanga nta kibazo, kuko ino website ikora ku isi hose. So niba uva mu gihugu gitandukanye n'u Rwanda nabyo nta kibazo, kuko nabwo birakora. Nurangiza noneho ukirike kuri I'm not a robot, ako kanya nk'uko uri kubona iracekinga nta kindi, nukirikaho noneho ukirike na Nino box, noneho nurangize ukirike create my account, ako kanya uraba winjiye kuri website ikwishyura amafaranga. So numarangiza gukirika hano barakohereza email kugira ngo please koresha email yawe, koresha email ukoresha kugira ngo nibohereza iyo message ni confirmation activation, ni kuvuga ngo iyo message niyo irakwemerera. So ni kuvuga ngo barayikohereza, iraba iriho link wikirikeho, ni kuvuga ngo email yawe iraba yemerewe cyangwa kandi ushobora gukorera amafaranga. So nk'uko uri kubibona numara ku activating iyo email bakohereje, ako kanya uragenda kuri dashboard. Noneho nje nakoze mfite account, noneho reka ninjemo mwereke aho barakuzana. So reka nkirike kuri I'm not a robot, noneho nje muri account yanje. Iyo account nayikoze vuba, so ntago nari natangira gukorera amafaranga. Gusa nk'uko uri kubibona hano hejuru hariho ibintu bitandukanye, ibi byose reka mbikwereke. Hano nakazi kariho nk'uko uri kubibona, hano nakazi, noneho hano naho tasked I finished, ni ukuvuga ngo akazi warangije. Hano naho ni campaign, niba uri umuntu ushaka ufite YouTube channel, ushaka aba followers kuri Instagram, naho ushobora gukorera campaigns, abantu bakagenda mbega ukishyura abantu. nk'uko uri kubibona abantu bari kwishyura, noneho ukagenda kuri YouTube yabo ugasubscribinga, naho ushobora kubikora. Noneho hano ariho my account, ni account yawe wakoze. Hano naho ni deposit, ni ukuvuga ngo ibintu hano na hano birafatanye, kuko iyo ushaka kwishyura ukora deposit, ni ukuvuga ngo amafaranga yawe uyashyira hano, noneho ukishyura abantu. ni ukuvuga ngo bano bantu barakwishyura ni abantu bashizeho zino task urakora, ni ukuvuga ngo ntabwo ari no website irakwishyura, ni abantu urakorera. So nk'uko uri kubona hano ni withdraw, niba ushaka gukuraho amafaranga yawe wakoreye. Tutorials niba ushaka kwiga ibyerekeye ino website, nabwo ushobora kubyiga. Hano hari tutorials zitandukanye cyane. Hano naho nk'uko uri kubona hano ni account yawe, hano naho akaba ariyo amafaranga yawe. Hano nahahishe kubera ko ino ni email, kandi email ni ingenzi cyane, ntabwo umuntu akwiye kuyereka abantu. So nico gituma hano nahahishe. So gusa hano nk'uko uri kubibona nta mafaranga mfiteho, kuko dutangiranye kano kanya. Gusa njewe ndi kukwereka ukuntu ushobora kubikora. Okay, so nk'uko uri kubibona hano naho ariho abantu wakoreye, ni ukuvuga ngo hano bari kuvuga ngo katuvugenda umuntu waramukoreye aragushima, ibintu byose biraba biri hano. So hano ni login information, please nukoreshe VPN, kuko ibyo bintu ntabwo byemewe. Nukoresha VPN cyangwa se ugakoresha robots, ibyo bintu ntabwo biremegwa, kuko hano nk'uko uri kubona IP address, ni kuvuga ngo hano nabyo barabitrackinga, kuko IP address ni ingenzi cyane. So please nukoreshe VPN, kuko ibyo bintu ntabwo byemewe. So nk'uko uri kubona hano hasi, noneho hano hasi niho ni kuvuga ngo hano hasi niho urakorera amafaranga. Hano hasi niho mu mafaranga, nk'uko uri kubibona hano hasi niho ibintu byose bikorwa. So ni gute noneho ushobora kubona amafaranga kuri website? Please urebe ino video intambwe ku yindi. Nk'uko uri kubibona hano uno ari kuvuga ngo simple Facebook like, ni kuvuga ngo uragenda kuri Facebook uriking. Gusa hano uri kubona ko ariho US, ni kuvuga ngo ukwiye kuba uri muri US, please US, kandi nutinye kuko nababwiye ko ino website ikora ku isi yose. So nutinye, ndakwereka ukuntu ushobora kubikorera uri mu Rwanda. So nk'uko uri kubona katuvuga wenda ushaka ikora, kuko ari gihe ujya hano noneho hakabaho icyo bita international. So nk'uko uri kubona ino ni international, ni ukuvuga ngo ino ikora ku isi hose, na kibazo aho waba uri hose bishobora gukora. So nk'uko uri kubona jya hano, klika hano kuri target workers, noneho ujye kuri
nujya hano kuri international ukuvuga ngo ku isi hose, kuko hano ni ibihugu gusa. Nukirika kuri international ni ukuvuga ngo ushobora kubikora aho waba uri hose, ni international. Okay, urakirikaho hano, noneho barakuzanira ibintu biri international. So ni ukuvuga ngo ibintu ni ibintu wemerewe gukora aho waba uherereye hose, mu Rwanda, Amerika, Norvege, hose waho waba uri ushobora kubikora. So nukirika hano noneho ushobora gusacinga, katuvugana n'usacinga Facebook. Nukuvuga ngo hano barakuzanira ibintu ushobora gukora kuri Facebook. So nkuko uri kubona Facebook hano ni umuntu ashaka ko ufollowinga. Hano nkuko uri kubona hano ibintu byose ni international aho waba uherereye hose. So hano barakuvuga ngo hano ni Facebook, join a group and share the post there. Nukuvuga ngo hano uragenda winjire muri iyo group, none ushira ifoto, please ushira post, wandike ikintu, none ufate screenshot ubohere. Ibyo bintu biroroshye cyane, gusa ndakwereka ukuntu ushobora kubikora. So nkuko ubibona hano ni website, nukuvuga ngo ikomera gukorera amafaranga. Just nkuko ubibona uno arakwishyura cent. Nukubona ko hano ari kuvuga arakwishyura cent 6, nkuko uri kubona bitwara iminota 3 gusa kugira ngo ubone amafaranga ibaze. Ayo amafaranga ushobora gukorera aho waba uri hose. Ino nayo ni iminota umwe wonyine ukabukorera amafaranga gusa. Uyu munsi ntabwo ndagenda kuri Facebook, ndagenda kuri YouTube. So YouTube uyu munsi niho turagenda. So nkuko uri kubibona hano ni kuri YouTube, abavuze ngo turi kuri YouTube gusa, hano niho urakorera amafaranga. Nkuko uri kubona bino ni ibintu byinshi cyane ushobora gukorera amafaranga. Nicyo gituma nafashe YouTube, ni n'amazi menshi cyane ushobora gukora. Okay, reka mbereke noneho ibyo ushobora gukora cyangwa se ibiri hano kuri YouTube. So uno ari kuvuga ngo reba video, ulayikinge, usharinge, ukomentinge, arakwishyura bitwara iminota 10 gusa. Niwo urahitamo ushaka gukora, ntabwo baraguhatira. Nkuko uri kubona kugira ngo ukore subscribe kuri channel, noneho ubone sense. Nkuko uri kubona bitwara umunota umwe, just umunota umwe. Uri kubona ko hari abantu benshi cyane bayikoze, abantu benshi cyane. So hano ni akazi kenshi cyane, n'amazi menshi cyane ushobora gukora. Okay, reka turebe YouTube. Subscribe and comment, share. Nkuko kubona fast money, kuvuga ngo hano ushobora gukora amafaranga menshi ushobora gukora hano. So hano barakubwira ngo fast payment, uno ntabwo yashizeho icyo ushobora gukora. So noneho reka turebe icyo wakora, cyangwa se nkuko uri kubona hano biraba gute iyo ukiritseho, cyangwa se ni gute ushobora kubikora. So nakubwiye ngo ufollowing step by step. Nkuko ubona katuvuga ngo ushaka gukora comments, ushaka gukomentinga, uno nawe yashaka ko ukomentinga kuri video ye. Ibyo bintu biroroshye cyane. Urakirikaho, noneho numara gukirikaho hano niho barakuzana. Nkuko ubona ibintu ushobora kubikora kuri telefone, computer, iPad, icyo waba ufite. So nkuko ubona hano ni akazi. Aba ni abantu bakoze aka kazi, ni abantu benshi cyane, kugeza mu 500. So hano naho barakwereka amafaranga urakorera. Hano naho barakwereka kuvuga ngo hano barakwereka iminota kano kazi karatwara ni iminota 3, gashobora gutwara n'iminota 2 cyangwa se 1 bituruka n'ukuntu birabikora. So hano naho ni campaign ID, hano naho akaba izina rya campaign. So noneho hano barakwereka igihugu, kuvuga ngo ni international. Bino ushobora kubikora aho waba. Please wibuke ko international, kuko nitujya hano ugasacinga u Rwanda, ukubona ko u Rwanda ntabwo ruriho hano, gusa nusacinga international kuvuga ngo ni ahantu hose. Ni ukuvuga ngo ushobora kubikorera aho waba uherereye hose. So nutinye ngo u Rwanda ntabwo ruriho, kuko international kimenyesha aho waba uri hose. Nubwo waba uri mu Amerika, muri he wose ushobora kubikora, ni international. So nkuko uri kubona log into your YouTube account, ni ukuvuga ngo icyambere hano ni steps icyo ukwiye gukora. Please following step by step. Nkuko uri kubibona hano nakukubwira ngo log into your account, loginga muri account yawe ya YouTube. Please making sure ko iyo YouTube account iriho ifoto yawe,
kandi itari iya fake, kuko iyo ari iya fake ntabwo bashobora kukwishyura. Please making sure ko ufite account iri y'ukuri atari iya fake. So ibyo bintu ndi kugira step ya mbere wayirangije. So nujya kuri step ya kabiri nkuko uri kubona open the link, ni ukuvuga ngo hano kugira ngo ura openinga iyo link iri hasi hano nkuko uri kubona. Ino ni link baraguhereza, urayishyira kuri Safari, niba ukoresha Safari urayishyira kuri Google, noneho aho ushaka hose irakora iki, ira openinga. Noneho nkuko uri kubona write positive comment, just wandike comment yo yonyine, nurangiza nta kindi urakora. So nkuko uri kubona bino bintu biroroshe cyane. So noneho hano bakakubwira iby'ingenzi cyane ukwiye gukora nurangiza gukora ibi bintu byose naberetse hano. Gukora account, ukaopeninga iyo link, noneho ukawritinga positive comment, ukandika comment, okay. Noneho icyo urakora nurangiza kubikora ibyo, ufate screenshot. Ntabwo uzi ukuntu bayikora screenshot. Kamwereke katuvuge kamereke, for example uri kubona ko hano kano kantu ngafunguye hano, ngiye gufata screenshot. Katuvuge ndashaka screenshot ya ino, ndakirikaho. Uri kubona ko hano hariho save, ningirika hano ni ukuvuga ngo hano nshobora gufata, nafashe screenshot hano. Uri kubona ko hariho screenshot, gusa kuri mobile ntabwo biraba bisa. Je nkoresha computer nkuko uri kubibona hano, ntabwo biraba bisa, gusa ndabizi ko uzi ukuntu bakoresha bafata screenshot. Kandi niba utabizi ushaka gukomentinga hasi muri description hasi ya video, nkakora video ikwereka ukuntu ushobora gukora screenshot. Nabyo nta kibazo, kubaza ni ibintu byoroshye cyane, just andika niba ushaka kumenya ukuntu ushobora kubikora. So nkuko uri kubibona hano nshobora gukora icyo nshaka hano. Katuvuge ndashaka gushyiraho kano kantu, mbereka aho ukuntu nabikoze hano. Naho nshobora gushyiraho akantu ushaka nkuko uri kubibona. So ni ibintu bitandukanye hano, ni screenshot nshobora gukora, gusa ibyo ntabwo ari byo turakora. So hano nkuko nabikubwiye biroroshye cyane. So katuvuge reka dukore for example turi kumwe. So icyo nkuko nabibabwiye, njye mfite account kuri YouTube. Iyo step ya mbere narangije. Noneho icyo ndakora kuri step ya kabiri ni gukopinga ino link nkuko uri kubibona, ndayifatanya copy. Noneho nje kuri indi website, nje hano nyishyiramo nkuko uri kubibona. Nimara kwishyiramo hako kanya nkuko uri kubona hano hariho YouTube links nshaka kureba. Katuvuge hano ari kuvuga ngo search all links. Please nkuko uri kubona making sure ngo uri kugenda step by steps, kuko iyo ubikoze nabi ntabwo ushobora kubona amafaranga yawe. So nkuko uri kubona step ya mbere twayikoze, dufite account kuri YouTube. Icyo buri muntu wese ashobora kubikora, ni ubuntu. So hano naho ni ukuvuga ngo hano ni search links, ni ukuvuga ngo hano urakirika kuri link zose ziri hano, ugenda ni video, ni ukuvuga ngo zino ni video. Noneho numara gukirikaho hano naho write positive comment, ni ukuvuga ngo numara gukirikaho wandike comment nkuko uri kubibona. Noneho numara kwandika comment ukora iki, ufate screenshot nabiberetse. Noneho numara gufata screenshot, noneho abantu benshi bari kuvuga se nimara gufata screenshot ndayisendinga he cyangwa se ndayishyira he. Noneho nkuko uri kubona ibi bintu birakomplitse, gusa ngiye kubikwereka. So numara gufata screenshot nkuko nabikweretse, urajya hano. Numara kugera hano uri kubona ko bitemerewe gushyiramo image, gusa byemerewe gushyiramo link. So icyo urakora noneho urafata iyi screenshot yawe, noneho utagenda kuri iyi website. Iyi website bayita IMGBB, ni kuvuga ngo ndayishyira muri description kugira ngo byorohe. So icyo urakora noneho urakirika hano kuri upload, noneho ufate ya link yawe, ndayifata uyishyiramo. Numara kuyishyiramo nkuko uri kubibona iyo link iraba iriho. So icyo urakora noneho urakika upload. Numara gukirika upload, ako kanya baraguheza link nkuko uri kubibona. Iyo ni link urasharinga. Numara ukopye, numara kuyikopinga, ni ukuvuga ngo iyo link uraza hano kuri website irakwishura. Noneho nurangiza wandike, ushobora kwandika screenshot, okay. Niwandika screenshot noneho ukande hano
ukore gutya, hano nukuvuga ngo ya link iri hano, uwo muntu arabona okay, uyu muntu yakoze comment, uyu muntu ya subscribinze, uyu muntu yakoze iki, nukuvuga ngo wakoze buri kintu cyose step by step. Nkuko kubibona urafata iyi link, nkuko kubibona ufate screenshot y'ibyo uri gukora, noneho hano naho send us screenshot proof, nukuvuga ngo urabohereza screenshot. Ibyo ni ibintu byoroshye, numara ukirike confirm, nukuvuga ngo hano ugiye gukonfaminga ko wabikoze byose. Uwo muntu arareba niba wabikoze, noneho ubone amafaranga gawe. Bishobora gutwara amasaha ageze kuri 2 gusa. Ibyo bintu biroroshye cyane kubona amafaranga yawe, ni ibintu ushobora kukugira ko biroroshye cyane, kandi iyi website ndayizeye cyane kuko iyi website ni abantu benshi batayizi. Ni we wa mbere mugiye, niba uri wa mbere wayibonye ikubitira amashi, kuko ndabizi ko abantu benshi bari kureba ino video. Please ikomera amashi niba warebye iyi video. So noneho reka mwereke ukuntu ushobora gukuraho amafaranga yawe. So urakirika kuri withdraw, nukirika kuri withdraw nkuko uri kubibona hano bakakubwira we only do PayPal, nukuvuga ngo hano bayishura na PayPal gusa. So please niba udafite PayPal account, checking out video nabakoreye mbereka ukuntu ushobora gukora PayPal account. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Iyo video ikwereka ukuntu ushobora gukora account kuri PayPal mu Rwanda aho waba uri hose. Please genda urebe iyo video kugira ngo ibintu byorohe cyane. So niba uri musha hano kuri YouTube channel 250 Trends, please kora subscribe kugira ngo ube mu bambere babona video zacu. You can press a withdraw request only if you have your balance is over, nukuvuga ngo ushobora kubona amafaranga niba ufite amadolari arenze 8. So niba ufite amadolari ari hasi y'8 ntabwo ushobora gukura amafaranga yawe. Gusa ndashobora kukubwira ko ibyo bintu biroroshye cyane, ushobora kubona amadolari arenze 8 ku munsi. So please nukuvuga ngo uragenda ukashinge out. So nkuko uri kubona hano hasi bari kukubwira ngo your payment will be sent within 24 hours to 48 hours. Urukumva amafaranga yawe urayabona mu masaha 24. ashobora gutwara iminsi 1 cyangwa 2 kugira ngo ubone amafaranga yawe. So checking out ino website, kandi ukore subscribe kugira ngo ugume ubone izindi website. Ejo bundi naberetse indi website ikwereka ukuntu ushobora gukorera amafaranga. Nabwo ushobora kugenda nayo ukayireba, ndashyira hasi, ndayisiga kuri screen yanyu nimara kurangiza ino video. So just ireba paka turangije. Ndikubwira ngo wabonye ukuntu ushobora gukorera amafaranga. Ndakeka ko wabicenze, gusa niba ari ikintu utafashe mu mutwe, just subiza inyuma video uyikirebe kugira ngo ugende step by step ubikurikirane ukuntu ushobora gukorera amafaranga, kuko uyu ubikoze nabi ntabwo ushobora kubona amafaranga yawe. Please ndagushimiye cyane wewe twabanye muri video, kuko ni ibintu by'ingenzi cyane. Mbashimiye cyane mwebwe mwakomeze kunyereka urukundo, mwakomeje kumba hafi, ndabashimiye cyane. Please so reka tubonane mu video y'ubutaha. Mbibutsa ko turi gutestinga indi application, kandi iyo application ni nziza cyane, ishobora kukwemerera gukorera amafaranga arenze ano ndi kuvuga. So please ukora subscribe kugira ngo iriya application itakurengaho. So please reka tubonane mu video y'ubutaha. Ciao.